ni ibintu byateye ubwoba abantu benshi cyane babyumvise none bakavuga bati Perezida Félix Tshisekedi Tshilombo n'abasirikare be batangiye gukora ibiki batangiye kwicira abasirikare babo ku mugaragaro izuba riva nyamara babwiye ko mu gihe cyose bari kurwanya umutwe wa M23 bitazaboroye na gato kubera ko ari ibintu biteye ubwoba kubona barwanya abantu badafite icyaha cyangwa se badafite icyo babangamiyeho bigaragara ko ari inzira karengane. Perezida Tshisekedi bakakanda kubwira ko abasirikare batabarika bataravuga umubare bamaze kwicwa n'ikidege cy'intambara cya FRDC barahindukira rero bikora mu nda ni ibintu biteye ubwoba cyane. Umutwe wa M23 wavuze ko ufite tekinike ikomeye cyane kubacanganyikisha bakicana ubwo bagahindukira bakicana ubwabo. Ikindi kintu bagiye gukoresha gikomeye cyane no kubategeza ambush bigaragara ko nta na rimwe bazabasha gutsinda intambara y'umutwe wa M23 ngo kubera ko ibyo barwanirira birumvikana kandi birasobanutse ngo ni mu gihe rero Republika Demokarasi ya Congo iri kurwana intundura ifatanyije n'abasirikare batandukanye b'Abarundi y'abacancuru Sadeke n'izindi ngabo ngo bifuza kumisha isasu ku mutwe wa M23 ngo bakabarimbura burundu bakabarangiza kuri inshuro rero ntabwo ingabo za Republika Demokarasi ya Congo FRDC byabahiriye ku gisasu bohereje bashaka kurwanya umutwe wa M23 dore ko hatikiri abasirikare benshi cyane ba Republika Demokarasi ya Congo. Perezida Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo kuri ubu arera yo kwareka ku buryo bukomeye cyane ku buryo ngo aricuza icyatumye ahagurutsa iyo ndege y'intambara ngo ijye kumisha ibisasu kuri M23 nyamara bikaza kwisanga ngo barashe abasirikare babo. Mu nkuru nyinshi y'ikinyamakuru cyitwa rwandatribune.com bati ku musozi wa muremure FRDC yikoze mu nda. Amakuru ava mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo rero aremeza ko ingabo za Congo FRDC zimaze kwikora mu nda ku musozi wa muremure umubare utaramenyekana w'ingabo za Congo waguye ku rugamba kubera indege y'intambara yo mu bwoko bwa Sukuhoye kanyereza 25 ngo yibeshye ikabaraso ku buryo bukomeye cyane. Yibasiye kandi ingabo zabo hafi ya Kiruku munsi y'umusozi wa muremure ni hafi kandi yabwiramana rero bikavugwa ko byabaye ubwo izi ngabo zari ziri zigahanganye n'umutwe wa M23 mu mirwano yubuye uyu munsi mu gitondo nyuma y'uko FRDC yikanze igitero cya M23 yashatse kukiburizamo ihagurutsa indege y'intambara Sukuhoye 25 kugira ngo bajye kubarasaho kuri uwo musozi wa muremure ariko ntibyabahiriye kubera ko mu gihe abasirikare ba FRDC bahageraga indege yabo yaje kwamishaho ibisasu ku buryo bukomeye cyane benshi basiga ubuzima abandi bacika imitwe abandi bacitse amaguru babaye inkomere. Ni ibintu biteye ubwoba cyane uramutse ugeze mu bitaro aho abasirikare barambitse ni ibintu biteye agahinda kubona inkomere z'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Congo bapfuye bakavuga batese ko Tshisekedi atangiye kwica abasirikare be bimeze gute. Ababyumvise bati M23 ufite imana ikomeye cyane kandi usenga imana ikomeye cyane aho ngo abanzi bawo bawe bari kwigwa guhindukira bakicana icyakora abasesenguzi bagaragaza ko Repubulika Demokarasi ya Congo n'igisirikare cyabo ngo bafite ubumenyi buke n'ubunyamwuga bukeya ndetse na discipline ibarirwa ku mashyi dore ko ngo abantu batatinya kwica abasivile batabura kuba bakwicana bo ubwabo. Ngo nawe se ni gute bahagurutse indege ya drone idafite umupilote ikajya kumisha ibisasu ku baturage bakica abaturage bakabarangiza babahora ubusa? Bati rero nta kabuza ibyo ngo bishobora kuba ko n'ubundi kuko bagaragaza ubunyamwuga bukeya kwica abasirikare babo ngo ni ibintu bishobora kuba ko inshuro nyinshi. Si ubwa mbere kandi bigaragaye ko Repubulika ya Demokarasi ya Congo yikoze mu nda kuko n'ikindi gihe mu mujyi wa Goma bagurukije indege y'intambara bamisha ibisasu ku basirikare babo baratikira benshi barapfa abandi basiga ari inkomere abandi basigara bafite ubumuga bwaturutse kuri ibyo bisasu. Ubu rero umutwe wa M23 biravugwa ko ngo biriya ngo ari tekinike imwe bari gukoresha yo kujijisha ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo imitwe yatwaje intwaro ndetse na Sadeke mu rwego rwo kugira ngo bayobye uburari ubundi bw'ubwabo bicane
M23 yigaramiye ngo bari gukoresha uburyo bukomeye cyane bwinshi butandukanye, harimo ngo no kubatega ambushi cyangwa se kubatega mu buryo bwo kubagwa gitumo ndetse kuba bagwa mu gico bagafatwa mpiri. M23 ngo yafunze iriya mihanda kugira ngo ibashe gukoresha iyo tekinike. Icyakora biravuga ko rero M23 ni ngo bendaga kuyica ubwo bagabaga icyo gitero gikomeye cyane cy'indege za drone, dore ko na M23 y'ubwayo nayo itangaza ko ngo ibyo bitero bya drone byongeye kwaduka kandi biri kwibasira ngo abasivile ngo babe maso. Rero ari no banatabarizaga batangaza ko umuryango mpuzamahanga ugomba kugira ikintu wabikoraho. Ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero yari yamanuye icyitwa igikoresho gikomeye cyane giteye ubwoba, dore ko rero izo ngabo za SADC bazanye ibifaru bikomeye cyane bakuye muri mu majyepfo ya Afurika muri bya bihugu. Icyakora bikavuga ko hari na drone nyinshi ngo Tshisekedi aherutse kongera gutumiza mu gihugu cy'Ubushinwa kugira ngo aze guhangana n'umutwe w'ingabo wa M23. Icyakora andi makuru akagaragaza ko nubwo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ivuze ko iri kwishora mu ntambara umutwe wa M23 ngo batakibishoboye kubera ko ingabo z'umutwe wa M23 ziri kubarusha imbaraga ku buryo bukomeye cyane kandi ku buryo budasubirwaho. Ngo ari ibyo rero Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nimba ritabaje ingabo z'Abarundi bikanga, ikitabaza ingabo z'Abarusiya n'abacancuru, ikitabaza n'ingabo za SADC bikanga, ngo M23 bigaragara ko iri ku ntsinzi ikomeye cyane. M23 biravuga ko yazanye abasirikare kabuhariwe ndetse ngo bamenye n'urugamba bari kubigisha ku buryo bwa interinete na za online, babwira ko urugamba baruyobora ngo akaba rero ngo intsinzi yose bafite ari uko bari kwikesha ngo gushyira mu bikorwa ibyo bize ndetse n'ubunyamwuga bukomeye cyane buri hejuru, ngo ariko na discipline akaniyongeraho ngo kuba icyo barwanirira gifatika kandi cyumvikana, ngo ntacyo bazaba bazakomeza babeho kandi bazakomeza bakore icyo bashinzwe cyo kurinda abaturage b'Abanyekongo bari kwibasirwa ngo kubera ko bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Bityo rero ngo bazakora ibishoboka byose barinda abasivile. Intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yongeye kuba imirwano ikomeye cyane imeze nabi mu duce twinshi intara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho ingabo za SADC umuryango wa Afurika w'ubukungu mu majyepfo bohereje ingabo kurwanya umutwe wa M23 bagamije ngo kuba baje gutsinsura burundu M23 igatangaza ko ngo ibyo byagaragaye nk'aho ari jenoside baje gukorerwa, bityo ngo batazabyihanganira na gato bazakora ibishoboka byose bakarwanirira ukubaho kwabo bakarinda ubusugire bwabo ndetse n'uburenganzira bwabo. Ngo naho ubundi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikibifuriza nta kiza kirimo usibye kubica bakabarangiza. M23 nayo iti tuzarwanirira ukubaho kwacu. Nitwa Muzindutsi ni Simbi News TV, nimutayakora subscribe kuri channel kanda kwako kantu kanditsemo ijambo ngo subscribe tugaruke tubana mu yandi makuru agezweho ku buryo burambuye. Nakubwira ko hari ibintu byinshi cyane ngiye kujya nkugarukiraho cyane cyane bivuga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo.